Indirimbo ni ya Lil Wayne yitwa Lollipop. Njye nitwa Kai Proctor. I say he Nizere kuri budufollowinge. wanna lick the rapper. So I let her lick the rapper. Wana arashaka kunyunguta nka Lollipop. She lick me like a lollipop. Akanyunguta njyewe nkaho ndi Lollipop. Me like a lollipop. Akanyunguta nkaho ndi Lollipop. She lick me like Aranyunguta nkaho ndi Lollipop. Shara arashaka ikirara kijyana amacupa muri club. Shara ashaka gusimbuka, ashaka ko mukorakora. Shote arashaka ikirara kijyana amacupa muri club. Shara arashaka kuzamuka azi, urabizi ko mukunda iyo mukozeho. Yeah. Okay, the mama had a swag like mine. Akunda swagger zanjye. Bird on her back like mine. Abashaka amanuke hasi. When it's wrong like mine. Noneho byakwanga akaryama. It'll lose like mine. Ntago ajya yumva twaba tutari kumwe. The ass like her. Ntago nigeze mbona imiterere y'ikibuno nk'iki. Me lost for Nkashyira pussy ye mu kanwa kanjye. Hehe. Made that ass jump. Ndatuma usimbuka nk'igipurizo. She lick me like a Arashaka kunyunguta nka Lollipop, arashaka kunyunguta nka Lollipop. lollipop. Yeah, I like that. She lick me like Ashaka kunyunguta nka Lollipop. Shara arashaka ikirara kijyana amacupa muri club. Shara arashaka kuzamuka, urabizi ko ngukunda, ukunda ko ngukoraho mu gatuza kawe keza. Shara arashaka ikirara kimwe kijyana amacupa muri club. Shara aranshaka, arashaka kuzamuka ngo mukorakore mu gatuza ke keza. Nintangira ntabwo uri bwifuze ko mpagarara. Shati, kuramo agashati, harashyushye. Manuka, manuka mbe, nkunda bishyushye. Shout say the nigga that she with. Ain't Shara aravuga ngo ndarenze. say the nigga. Shara aravuga ngo ni njye nigga ya mbere. Shout say Shara arakomeza akavuga ngo nta wamwemeza, hit it like ariko nintangira gukubita sindi buhushe. this. Yakwemera ko mbikora nkongera nkabikora. Be funny. Shara arashaka gusubizwa amafaranga ye. Be Arashaka ko musubiza amafaranga she bring that ass. kubera ko nigeze mukorera bamukoreye nabi. Shara arashaka ikirara kijyana amacupa muri club. Shara arashaka kuzamuka, uzi ukuntu mukunda kumukorakora, nawe arabikunda. Shara arashaka kunkomba nka Lollipop. Shaka arashaka kunkomba nka Lollipop. Shara arashaka kunkomba cyangwa kunyunguta nka Lollipop. Njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo yiswe Lollipop. Njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi n'ahandi wazikweretse kuri Kai Entertainment. Ubundi ukibuka kudufollowinga. Mpamagara kugira ngo ngukorere akaji. Mpamagara ngiye kugushakira akaji. Mpamagara ngiye kugushakira akaji. Mpamagara njye kukagushakira. Mpamagara njye kugushakira akaji. Mpamagara ngiye kugushakira akajuice. Mpamagara gushakira akajuice. Mpamagara. Shara arashaka ikirara kiba gifite amacupa muri club. Shara ashaka kuzamuka, urabizi ko nkunda kugukoraho nakora mu gatuza kawe keza. Shara arashaka ikirara gitwara amacupa muri club. Shara arashaka kuzamuka, nkakunda mukoraho nkakora mu gatuza ke keza. Ndazamuka, ndamuzamura, nibinagwa ngombwa mumanure hagati mu gitanda amereza ubundi ndavuga ngo ayiwe, mvuge ngo ayiwe, ndavuga ngo ayiwe, ndabikunda. Mpamagara mbigukorere. Mpamagara komere mbigukorere. Mpamagara mbigukorere. Mpamagara mbigukorere. Arashaka kunkomba nka Lollipop, arashaka ngo mukombe nka Lollipop. Njye nitwa Kai Proctor, bye.